Urakaza neza hano ikuzimu, aho ugiye gucirwa urubanza rw'ibyo wakoze tutagutumye bikaguhanisha, ndetse waba warakoze ibyo twagutumye bikaguhesha amahirwe yo kudahanwa. Mbere ya byose, witondere amagambo ugiye kuvugira hano, utibeshye ugashyiramo ibitutsi ugahanwa mbere y'uko urubanza rutangira. Urashinjwa byinshi mu byo wakoze tutagutumye, harimo no gushimisha ikiremwamuntu kandi ntabyo twagutumye. Mbere ya byose, ubundi amazina yawe ni ayahe? Younger there today. Gerageza mu byo uvuga ureke gushyiramo ibikabyo, kuko urebye nabi nabyo byaguhanisha kubera agasuzuguro. Are you ready? Cecekaho yanga, hano ikuzimu nta mikino tugira, ahubwo tubwira uriteguye tukubaza ibibazo dushaka kubaza, tubone twaguhana cyangwa twakubabarira. Nanjye naje kubabaza, muriteguye mbahe? Uduhe ibiki? Ceceka tubanze tukubaze. Knowless, kuki wirirwaga umutuka umusebya? Wamuhoraga iki? Umukobwa baramuhanze, ni igihangano uko umureba kuva ku zuru kugera ku gatafari. Nugerageza gukomeza gusebanya, ntabwo ari wo murimo twari twaragutumye ku isi. Uravuze ngo Knowless iriya taille ntabwo ari ye, niyo bamukoreye? Baramubaze shaho, buriya ni ikibagano kiri hariya, dore. Utangiye kubeshya rusoferi, kuko Knowless turamuzi, n'umwana mwiza, ntabwo yakwihinduza. Turiya tubuno si utwe, yari afite utubuno duteye nk'utwayakuze. Urakomeza gutukana hano ikuzimu, turaguhana urubanza rutararangira. Knowless yahoze ari mwiza, turamuzi, ndetse ntabwo yigeze yihinduka. Yari afite agasura kameze nk'aka wa musobanuzi witwa Pipi. Uwo Pipi ntawe tuzi, nta muntu n'umwe twohereje ku isi witwa Pipi. Ese ko ukomeje kumutuka cyane, we yaba asate? Afite igisura sha gikanga, yacukura imyobo ya muviringo. Urimo urasebanya hano, kandi hano ikuzimu ntabwo dusebanya iyo uri gucibwa urubanza na rusuferi wawe. Ceceka, urakomeza kubigira buraguse ku busa. Ndaguhereza umumarayika ushinzwe kuhana akumanire, dore ko wananiye. Wa mugabo w'umukara arakubita igipfunsi, my friends, ni nkanjye wanyobeyemo, wanyobeyeho. Nakubwiye gabanya igikabyo, ntacyo uri cyo wowe. Wowe uri igiki? Younger there today. Nubwo witwa ko wageze ku isi ugashimisha abantu, ukabasobanurira filime neza. Niyo mpamvu nirirwa mbwira ba Pipi bose ntibave mu gusobanura, n'impano umuntu arabivukana. Ariko iki cyarasaze, ubwo uri mu biki? Ndasetse. Iyo nseko ntabwo yemewe hano ikuzimu. Hari igihe nseka nk'abakire, ntimukikange. Ugeze mu isi wagendanaga na bande? Ni impirimbanyi. Wibeshya, kuko aho wajyaga hose nabaga nkureba, kuko twajyaga duhurira no mu rugero wagiye kugura capati. Aragenda sha uyu mugabo, narumiwe, niba ari amaguru, niba ari iki. Umuntu aratarasa ni nk'imbata. Muri aka kanya umureba hano i Nyamirambo, wazamuka kukivugiza ukamusangayo, wagaruka ugasanga yagarutse arimo aratoragura, ni inkoko. Yanga, urakomeza gutukana hano turaguhana. Si ukubatuka, mbarasa ibyubahiro. Ceceka nakubwiye, kandi urakomeza guseka ubusa, turaguhana. Njya nseka nk'abakene, mukanyigane, muracyakennye mwebwe. Biragaragara ko ukomeje kudusuzugura, ibikubaho byirengere. Elite Home Entertainment Vantage. Urakomeza kwivugishwa ibyongereza aho ngaho, turagukubita. Bantu bakunda arize kabisa. Amashuri yawe ntacyo atumariye hano ikuzimu. Ubundi niki kizima wakuye ku isi? Ni ukuzajya ntanga ituro ry'ishimwe buri cyumweru. Ceceka aho ngaho, hari iby'amaturo ntabwo tubyemera. Haleluya. Reka nceceke mbe nkwihoreye, niwumva agasuzuguro gashize umbwire dukomeze urubanza. Kandi kumenya ko ndi umuhanga, mfite ijwi, ndavuga bagaceceka. Ceceka ari wowe cyangwa tuguhane bikurenge. Buri uko mvuze abantu bacecetse, menya ko nabashyizemo, mwagiyeho tayari, ubu wabareba. Urimo urateza ibibazo hano ikuzimu, abantu bose bishwe n'urusaku rwawe. Harimo abishwe n'umukamuro. Gabanya amagambo, ngiye kuba nisohokeye, niwumva agasuzuguro gashize umbwire ngaruke. Yicwe n'uburoro ko utasohotse se. Urongera urantutse. Ntabwo ngututse, nguratse ibyubahiro. Banza umbwire, ugeze ku isi wanyweye inzoga zingahe? Ni twinshi cyane, ntabwo nazisubiramo. Nyine mbwira zingana gute? Nyinshi cyane. Ibyo uri kunsobanura si byo nari ngusabye. Ese ubu ntiwabuze icyo ubusobanuro buvuze? Mu kiganda byita ubuki ubunyonyoko, nako ni ubusobanuro ubusobanuro babwita ubunyonyoko, igisobanuro ngo ni ikinyonyoko. Nguki? Naje kubaha icyo kintu. Ntabwo uri gutukana. Mu kigande naje kukibaha igiki. Cecekaho, urimo uravuga amafuti ukongera ukayasubiramo. Ubwo nshatse kubasubiriramo kugira ngo mumenye ko nasomye. Kandi wa mugabo bugira amagambo. Uzi ko na kompiyuta nyirusha? Kuva rero ugira amagambo angana gutyo, tugiye kugushyira muri eliminata. Minati bene wanyu. Nukomeza gutuka rusuferi wawe, turagusubiza ku isi, wongere usubire muri Nyamirambo. Nyamirambo yasigaye inyuma, kuko iyo ugeze Nyamirambo ugasanga umusaza yibereye ku gakangu, wapi bama yakabona ni abantu b'inshyitsi baje twicaye ku gasima, aracyari ku gakawa, abandi baratera imbere. Biriya bigomba kuba igihe simbabeshya. Kuki abamarayika b'umwijima bari banze ko winjira hano ikuzimu? Wari wakoze iki? Niba banyoye urumogi California, niwe ugenda ukumva ngo ya umva imvura, umva imvura, umuriro uraka i Nyamirambo, umva imvura, umva imvura, kumva ari urumogi. Dore n'iki gikwiye. Yanga, ceceka, wizana urumogi hano ikuzimu. Kavemo urutirigongo. Wakomeje kudusuzugura, turakwihorera. Aho bigeze amanuka hari hasi, bagukubita inyundo 5000. Ntabwo uzongera gusuzugura rusuferi wawe. Ntimukarwane.